Uzahangana nawe wakimote uru musatsi ndarupfuye uramubaza cyangwa Aho uteka siko kigenda. Ugendera. Shenyo ni njyewe njyewe ramba turanze wagashinze. Simbona ari ibiki twe akabayike se? Bitch, ni mama wawe sha. Kubona naje guhinga itabi hano se? Nose iyi moto muri kwitwara mureba inyuma bimeze bite? Ugiye shefu we? Ngiye iwanyu. Ugiye iwacu? Isa nk'ugira amaguru yarebeshe hejuru turi ku mutwe inyo itireba ahangaha. Zamuka hano nkwereke. Wowe waje kumotari ufite ibitako, ibitako ntabwo bari motaraga. Zanga zagiye he? Njye ntabwo ndi bukomeze guhagarara n'izi saha kabisa. Kuko zitajyaga zitinda byagenze. Cyangwa umuntu yitegere moto, ariko se nanone moto uko izihenze. Tegere. Nyamara ndabona ndi bugere no ku kazi ngasanga Esanse baranyirukanye. uzayigeze. Basi muze tubatware walayi. Mutwara abandi. Ubundi kuya bisi murarenzaho makeya. Noneho akazi k'abandi karapfa no boss aranyirukanira. Aba boss tubatware. Tegera hano bisaba kuzinduka ariko Aya sha moto. Byagenze bite ku bisi? Bizasaba kugura moto amaherezo. Esanse zarazamutse, reka Baravuze dusige iminota bisi. 15 none ureba duhagaze hari moto irenga 30. Umva se mwaje tukagenda mana. Kubona bisi yabatengushye. Mujye mukoresha ubundi mu mwanywera irihe tabi. Mwaje tubatwara n'akamoto. Aze ko mva mwabihereranye, wowe ntabwo uri mu kazi, wowe ntabwo ukarimo. Ese nakabo. None se urabinginga gute? Si amafaranga baguha? Iyi si moto tubatwaraho. Veresoma ntabwo iraboneka giye mane mpamvu mba nayaga. Ngabanyamagambo. Yes walayi mu mujyi senga. Akazanye imbere baby walayi. Akosha senyis ubu Zana bibiri aho ngaho tugenda. Ntayira aho ngaho kuri iri gare ryawe se? Haga abantu b'iminsi mwabaye muti. Inye. Umumotari nawe buriya rero ntibarusahurira mu nduru mba nk'uko namubwiye. Yabonye bisi yabuze ahita yigira hayi. Wagira ngo ni ihembe ry'imbwa yazanye. Ariko buriya tuzagura izacu. Byose se sha ujya baracyajya n'ikinyabupfura se. Baragiye buriza moto ngo ni uko ngo esanse zahenze ngo n'imirongo yarahenze niko nyanone. Simbona ari ibiki twe akabayike se? Ahubwo njye buriya nanayitega ndabona byakundaga. Bitch, ni mama wawe sha. Kubona naje guhinga itabi hano se? Urayemera ntabwo yemera? Se ko ufite umunara. Basi ndagushyiraho 200. Ube 700. Niba ufite gahunda zana icyatanu tugende. Cyo kuguhonga se. Twigendere uri mu kazi. Kiratwigendera sister, kiratujyanira. Basi twigendere angahe? Ngo kujya heza. Ambasi uretse kunkora. Mu mujyi mani 500. 500 mu mujyi? Ako nanagutwara nta kibazo. Kuko ndikubona na keza. Agerayo. None se. Motari ni ibisazi mwa. Si uvuye ngo utware. Agerayo. Ese si mu mujyi ugiye? Twigendere moto. Cyangwa utware. Simba. Simba mujyana. Hano none si ibintu biri kubera hano none ndabona nakumye. Si abamotari si abagenzi ndi kubona hano hantu hahiye. Batugende se. Ariko se uretse kunkoraho. Nshaka tugende. Nayemera nta kibazo. Wayemeye? Nayemera. Tugende nabi. Winkoraho. Ase umva se. Mereza kasike nambare tugende. Niba umva nkubwiye. Ariko namba maze namba byemeye buriya. Kabamaze bene wanyu. Uru rumato rwawe duhurudukeho. Duhurudukeho. Winkoraho. Ah, mfa nkubwiye. Tugende. Ntabwo ndi indaya yawe. Sister ni bene wanyu. Banavuga haba kameze nk'akihebe. Apfa kubwira. Tugende. Umva sindakugeza mu mujyi. Sibyo? Katugende. Katugende. Umva nkubwire wowe. Uru rumato rwawe duhurudukeho. Duhurudukeho. Nubaye imbwa aka kanya. Namukumvirije. Umva se. Ngenda gutwara. We. Ikibazo. Umva se. Nakubwiye ngo urambomoza nabirenze. Sibyo? Kabomozwe n'iminsi. Ese warwaye? Ako wowe heri harira n'umugenzi. Urifata ukinjira kuri moto bucuri uri uruze wa kimotari. Motari. Ibi nibyo bidusebye. Chérie, ngwino ngutware rata ku gasore ubundi. Umva se. Ndakubwiye ngo murekure, ndabikubwiye kandi. Akira tugendere. Ntazahangana nawe, ntazahangana nawe wakimota uru rusatsi ndarupfura umubaze ngo Aho uteka yose uko ugenda. Tugendera aba bagenzi. Noneho aho nagiriye mu kimotari, bagenzi mbonye uyu munsi bo ni hatari kweli. Arekanye na bariya suka nyitwaye. Moto baba baturutse hakurya mushya mu muhanda. Karibu kiriya. Wanyitwariye ariko sinakubwira. Ugiye he, shefu we? Ngiye iwanyu. Ugiye iwacu? Ukuntu itabiri banza itabiri iri kugura makeya muri iyi minsi. Ujye ubasenya. Mbese uri kubona ntari seri? Mbwira ahantu ugiye nkutware wallahi. Ari kuri itaba aho ngaho wallahi. Iwacu se ugiye guhinga iki? Anjyana na Hehe nyine? Umva se, shaka undi, njye ntabwo nagutwara. Se twaba turi kuganaho urubyiruko rwacu rwose ruramutse rumeze gutya muri iki gitondo? Reka nkubwize ukuri pe, ngiye kwemera mfunge umwuka mfate moto nubwo mbona Urafata moto se muri turiya dufaranga baguhemba? Ubu naramira 200 ku hejuru y'amafaranga ngiye. Hanyuma niba uhembwa 20 se urajya gutega moto ya 200? Nuyitega kabiri uzanyura. Ndakubwiye ngo ziba si unkorera akazi. Ako si ko. Gerambati ntabwo nyina. N'uyu narisongore nawe ugiye kumutsinda hejuru. Twigendera rata, twigendere. Mu mujyi sesenye. Ngiye mu mujyi. Yego. Uretse turebe mu mujyi hari akubobya, ndabona byakunda rwose. Uretse sa nkukomeza uhagarara aho ngaho, hindukira usa nk'ureba hariya, manukamo gatoya, byakunda rwose. Wowe turagenda, jya kuri moto. Mwaramutse. Bisi ntabwo iraza. Tumaze amasaha, tumaze hano, tumaze amasaha 2. Umva, ngiye kwifatira moto, ibi ngibi ntabwo nabibona. Wenda wowe ushobora kuba uhembwa menshi, igenda nakubona wabo. Isa nk'ugira amaguru yarebeshe hejuru ku mutwe, inyo itireba ahangaha. Zamuka hano nkwereke. Ako bano bantu basaze. Ndagutwara ngerambati bagutwara. Oya. Icyo usa nk'ureba hariya, urumva? Gutya. Ngaho. Hari ukuntu iyo ugiye gutwara umugenzi, urumva? Akira tugende. Metero ndabaza nkamenya ngo ikirenge kiri mbega senaguru uje gutega. Bwabimenye. Akira ngutware. Ngo iki kirenge kiba kigomba kuza kikaza ahangaha gutya, urumva? Nose muratwara moto. Nasi ko mbona wagira ngo Ase wowe kuyoboza amagambo ufite ikihe kibazo? Nose iyi moto muri kwitwara mureba inyuma bimeze bite? Nikimbereye mbere, akira tugendere. Akira ngutware. Ariko waretse nkabanza nkareba ibintu akoma. N'abandi ibyo barimo ntabwo. Isi irarangiye kabisa. Ntawe kira nako ntukaba umwana mu bitekerezo. Ndumiwe. None se ni heza? Kuri 40. Kuri 40. Nangahe? Wenda aragwara ifuti rwose. Ndaguha 500. Iwanyu ntabwo tuhajya se cyangwa wabyemeye tugiye? Yembye mitina ni icyaha. Ufite ibiceri se wallahi? Ufite ibiceri? Si iwanyu se? Ufite ibiceri nyine? Tuta twavanza bikunda. Oya, banza banza ubwire niba ufite ibiceri Ibiceri bifatika. ntabwo byabura mani. Rero njye ndabona ntari bujye no gutega abantu ndeba b'abasambanyi, ndeba bari kujya kuri moto bagerekeranye. Aba bana gutura hasi. Byaruta nkagitegereza bisi cyangwa se nkagenda n'amaguru. Njyewe ntabwo Igendere. nabivamo, reka reka. Igendera. Reka. Wigira mu kazi n'ubundi wabikenewe. Si buretse kwambara kasi. Igihe nyuma ari kubwira. Jesus iki? Uretse nyuma. Buretse, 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 buretse. Uretse ari kubwira igihe nyuma. None ibintu nawe nabyo ni ibiki kuri uyu munsi? Ariko se bite byawe wa mugenzi? Ntabwo ndi umugenzi. Akanya usubira ko Uzi n'ikindi? Mvira kuri moto, ndavuga mvira kuri moto. Hasi. Mvira kuri moto. Agaki twanze tubiganire. Oya, ariko se umva, ubundi se wowe urantwara undeba? Ariko ibi ni ibiki mbaba banyarwanda? Nose urantwara undeba wahe? Jya kuri moto ngutware. Mukakanyana. Kuri moto, umva. Sha, ndatega, ariko se ibi ni ibiki mani? Ngendi, umva mani, ngendi. Ese ibi ni ibiki kweli? Sinzaserere namwe, urumva? Umva se, yeee, umbwigira gutyo sha. Ubundi dore hari positeri nabonye mu Bashinwa, urumva? Ari hako si ubu. Ubundi wicara kuri moto rubavu. Hari ukuntu yicara agahita akagira gutya. Urumva? Ese wowe, hariya ndabona utaseri. Mwandoze wantwaye cyangwa ukabyihorera? Kwikarakasa kuri njyewe se? Urantwara ntabwo Shaka untwara. kwikarakasa kuri njyewe. Ngera mbati ndapika ndagukubita. Urantwara ntabwo untwara. Ndavuze ngo vuba vuba, mabere nyoko. Ubundi amagare yarimo. Ubona urengarenga agashinzi amakina imikino ngira ngiye baranzi. Utazakina n'imikino nakubabura. Ndavuze ngo vuba. Bameze neza. Bagenda se mukora. Moto tugenda kuri 40. Kangahe? Gisenyi safari. Ngo ntabwo uhenze mwa. Sanze zuri. Uri n'umusirimu, ariko uhita ugaruka untware. Ubundi aba nibo baba bakeneye. No kumva wa motari buriya arabyumvishe, umwuka agira Imana. Se wowe ubundi urantwara gute kweli? Ah, genda gake. Oya mana. Urantwara. Urantwara ureba inyuma. Ubundi waje kumotara, wowe waje kumotara ufite ibitako ntabwo bari motara da, motara ni itako. Wabwira ko Cyangwa uterure se ariko si reba abandi bana, reba hano. Ubu uriya mumotari arabyumvishe. Ayabyumvise, kuko abamotari nka bariya nibo baba bakenewe mu mujyi, ntabwo ari kimwe n'aba ngaba ubona baba baramutse mu gitondo. Nagereza nyitwe, kuko aba ngaba sinzi ibintu bibereye mu bari. isi yabo. Shenyo. Ngenda kubwiye ngo Ni njyewe uri njyewe ramba turanze wagashinze. Ingwe biri kwakira amatwi yawe, reka. Kwita ingumi ya kameme. Uriyumva, uriyumva, uriyumva? Ngira ngo Uriyumva? Amba nkubwire. Vuba. Kasimba, reka kamotari. Nawe shenyo koko bakwiye moto. Wanyishyuriye? Bakwiye moto. Uve kuri moto. Wanyishyuriye? Igihe cyose nukora icyo ngendo Motari, ndakubwiye ngo gabanya amagambo. Reba mu gihe ungendaho ni ukukumana ukuri ugenda. Umunsi mwateye nimba muri magatumba simbizi, va kuri moto. Wanyishyuriye? Ushobora kurwana nanjye. Utangira kujya umuza abagenzi, umva se. Ariko kumva ino nikorosi rya Rwabutaka, none uriya abagenzi bararwanira abamotari. Rero noneho nawe Uretse tubagira gitondo hose. Muri gupfa iki mwa? Uretse Mwe muri kudutera n'umwako. Twigendere, twigendere, reka. Tuvuye buno bushinzi bw'iki bushinzi ndabizi. Bana gutwaye wowe uramutera n'umwako. Igira, reka twigendere. Uko Njyewe twajya muri komba, njyewe uzamenyera wagahungu yeramba, ndakubita, ndakubita, ndakubita. Ese kunsigiye moto se? Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.